Tukeneye kuba mu mwuka w'Imana yera. Imana yacu igahabwa icyubahiro, gahabwa icyubahiro aho dutuye, gahabwa icyubahiro mu gihugu urimo, aho wagera hose, nubwo waba utuye mu gihugu cy'amahanga, ariko Imana ikeneye yuko uyihesha icyubahiro mu izina rya Yesu. Abakunzi b'irembo ryera twongeye kubasuhuza. Uyu ni wa mwanya tubategurira ibiganiro bigiye bitandukanye, harimo ubuhamya, harimo ijambo ry'Imana kugira ngo dukomeze twagure ubwami bw'Imana. Nk'uko mubibona kuri kamera zacu, muri kuhabona umutumirwa tugiye kuganira nawe, agiye gutangira abibwira, ababwira amazina, ababwira teme mugiye kuganiraho y'ijambo ry'Imana. Ariko nanone mbere na mbere arabanza afata umwanya asengera aka kanya keza k'ijambo ry'Imana tugiye kwinjiramo. Kandi nongere gukorarikira yuko wakora share, ugakora subscribe kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze waguke ubigizemo uruhare. Umukozi w'Imana turakwakiriye. Murakoze cyane. Ni karibu ku irembo ryera. Amen. Mumeze mute? Mumeze sawa. Abakunzi b'irembo ryera bakunda ijambo ry'Imana cyane, twishimiye kukubona kuri kamera z'irembo ryera. Amen. Ni karibu watangira usenga, ubundi ugakomeza wibwira abakurikiye irembo ryera. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Reka duce bugufi dusenge Imana. Imana izibane natwe muri gahunda zose tugiye kumarana n'umwanya wose. Mana, mu izina rya Yesu turagushimiye, uri Imana yacu, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubutwari. Tukweretse mwami iyi gahunda tugiyemo y'umwanya w'ijambo ry'Imana. Ufashe njye ugiye kurivuga, ufashe n'abantu bagiye kumva, ndetse ubahereze kumvira iby'ijambo rivuga, kandi uduhereze kwizera imbaraga z'ijambo ryawe. Urakoze rero, icyubahiro ni icyawe, ngwino uganze utegeke. Tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Imana ishimwe. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Amazina yanjye nitwa Rusangiza Jean Dodier. Ayo ni amazina nahawe n'ababyeyi, hanyuma hari andi mazina bazi. Irindi ni Dawidi, iryo zina narihawe n'Imana. Hanyuma irindi ni izina bazi ryitwa Kajegerezo. Hanyuma bitewe n'umurimo w'Imana ni abakristo barinyise. Hanyuma ndi umupapa, ndubatse, mfite umudamu n'abana babiri. Ku izina ry'umwana ni Papa Karebo. Hanyuma ndi umukristo wo mu itorero rya Adeperi muri paruwasi ya Muyumbu mu karere ka Rwamagana. Ndi umudiyakoni, nyobora amasengesho. Hanyuma mu buzima busanzwe ndi umwarimu, nigisha mu kigo cy'ishuri. Hanyuma rero ndishimye kubana namwe, ndishimye kubona mudukurikiye. Imana ibahe umugisha. Hanyuma uyu munsi twifuje kuganira ku ijambo ry'Imana. Twahaye insanganyamatsiko ivuga ngo ntawayobya umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Hanyuma rero ibyo byose tugiye kureba umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu, hanyuma twifashishe n'ijambo ry'Imana. Nawe ugire ibyiringiro, ugire kwizera, ntawayobya umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Icyo usabwa ni ugusenga, ukizera Imana, ugakiranuka, naho ubundi icyo Imana yakuvuzeho no kugikora izagikora mu izina rya Yesu. Amen. Hanyuma reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi mukuru witwa Yesaya. Yesaya ibice byaho 45, turasoma umurongo n'uwa mbere, hanyuma twumve icyo Imana ivugana natwe. Haranditse ngo, ibi ni byo Uwiteka abwira Kuro, uwo yimikishije amavuta, ati, niwe mfashe ukuboko kw'iburyo ngamuneshereza amahanga ari imbere ye, kandi nzakenyuruza abami. Turaza kureba iri jambo ryavuzwe ryari. Nzakenyuruza abami kugira ngo mukingurire inzugi, kandi amarembo ntazugarirwa. Aya magambo tuyaceho akarongo, turaza turebe ngo yakenyuruje abami ryari, hanyuma aya marembo Imana ivuze atazugarirwa ni ryari, iri jambo ryabaye rigasohora. Hanyuma turaje twifashishe nanone ijambo ry'Imana turi busange nanone mu gitabo cy'umuhanuzi mukuru Daniyeli, ibice byaho 5 ku murongo wa 25.
haranditse ngo kandi ibyanditswe nibyo ibi men men techer ofarisin hanyuma turaza guhuza uyu muhanuzi Yesaya iri jambo hanuye ahanurira kuro hanyuma tuze kubihuza n'uyu muhanuzi Danieli imana itugirire neza ateme ijambo iravuga ngo nta uzayobya umugambi w'imana ku buzima bwawe mwandi magambo nta wayobya umugambi w'imana ku buzima bw'umuntu imana yifuza kuzakoresha ibikomeye mu izina rya Yesu hanyuma iri jambo dusomye hanyuma uyu muhanuzi Yesayi Yesaya yabayeho mu hagana muri 740 mbere ya Yesu hanyuma ubuhanuzi bwe bwaje kurangira muri 681 hanyuma uyu Danieli rero yabayeho yavanywe I Yerusalemu ahagana mu mwaka wa 605 hanyuma iyerekwa Danieli yagize bwa mbere yarigize mu mwaka wa 553 mbere ya Yesu Kristo hanyuma ubuhanuzi bwe buza kurangira mu mwaka wa 536 mbere ya Yesu hanyuma rero turaje tuganire kuri aba bakozi b'Imana ubujye Imana yabakoresheje bagahanura amagambo tugiye kumva uyu mwanya hanyuma Bibiliya iravuze ngo ibi nibyo mbwira kuro uwo nimikishije amavuta ngamuneshereza amahanga amuri imbere kandi Bibiliya iravuze ngo azamufata ukuboko n'uwiteka ngo kandi ngo ikenyuruze abami hanyuma mu yandi magambo imukenyeze ngo kandi amarembo ya kuro ntazugarirwa nukuvuga iyo bavuze kugarira n'ugukinga iyo bavuze ngo ntazugarirwa nukuvuga hazaba hafunguye hanyuma Imana idufashe Imana itugirire neza hanyuma ndashaka kuvuga ku buzima bw'uyu mugabo witwa kuro hanyuma kugira ngo tuze gufata umwanya wo gusenga Imana uyu kuro ni mwene nde avuka he avuka gute hanyuma hari umwami witwaga Estage uwo nguwo yayoboraga igihugu cy'ubumedi hanyuma Estage rero ngo yarafite umwana w'ikinege witwaga Mandane hanyuma uyu mukobwa we Mandane bibiri amateka avuze ngo iki amateka aravuga ngo ise ariwe Estage uyu mwami w'ubumedi ngo yaje kurota inzozi azirotera umukobwa we amaze kuzirotera umukobwa we azirota inshuro ebyiri mu ijoro ngo yarose ngo amazi ngadenduye uwo mukobwa we ngo hanyuma ngakwira igihugu cyose haleluya hanyuma amaze gukwiranga igihugu cyose hanyuma ngo aza guhamagara abanyabwenge yari abafite bazi gusobanura n'inzozi arabicaza arababwira ati mwamfasha mukansobanuri inzozi naroteye umukobwa wanjye bamubwira ati warose ngo iki narose mbona umukobwa wanjye ahagaze ngadendujweho n'amazi ngo yuzura hanyuma igihugu cyose abanyabwenge bahita bamubwira ati nta kindi bishaka kuvuga biravuga ngo urubyaro rw'uyu mukobwa wawe ruzagusimbura ruzagufatana igihugu hanyuma ngo isenga barabyumvishije abarabibitse ndi ku ijambo ruvuga ngo nta wayobya umugambi w'Imana ku buzima bwawe abantu bayoba amamodoka bakayayobya yewe n'indege zishobora kuyoba ariko ndagira ngo ngubwire ngo umugambi w'Imana nta wawuyobya haleluya hanyuma ngo bigeze nyuma ngo isenga gambirira muri we kuburizamo uwo mugambi yuko abana b'umukobwa we bamusimbura niko kuvuga ngo umukobwa wanjye Mandane ntago ngwiriye kumushingira mu gihugu nyoboye kugira ngo batazansimbura vuba hanyuma ahubwo nzamushingira mu bundi bwami biza kugenda gucyo rero umukobwa wamaze kuba mukuru hanyuma ngo aza kumushingira mu bundi bwami bw'ubuperesi hanyuma amaze kumushingira mu bundi bwami bw'ubuperesi amushingira ng'igikomangoma cyitwaga Kambize Kambize rero ubwo ngubwo niwe ubaye umugabo wa Mandane hanyuma ngo bigeze nyuma igenwe kiragera ngo Mandane aza gutwita amaze gutwita hanyuma ngo ise aza kubimenya amaze kubimenya atumizaho umukobwa we haleluya amaze gutumizaho umukobwa we aramubwira ati uzaze mu gihugu cy'iwacu haleluya aramubwira ati uzaze mu gihugu cyanjye cy'ubumedi ariho uzagira ute uzabyarira kandi uyu mugabo sekuru ise arashaka kumuhamagara ntago ari izindi muwe afite arashaka kuburizamo
bya bintu bamusobanure kuri ubyaro guyu mukobwa we ruzamusimbura imana idufashe ngarangije amutumizaho abaraje amaze kuza amateka avuga ngo iki abate amaze kuhagera bamujyana kumufasha ageze nyuma bamujyana mu bitaro aho agomba kubyarira isenga umwami ategeka ababyaza bati uwo mwana namara kuvuka amugomba kumumereza akaba ari njye umusuhuza bwa mbere ngasekuru barabyubahiriza ngo umwami nguko yabivuze hanyuma umwana amaze kuvuka hanyuma ngo yarafite umugambi wo kuvuga ngo nihavuka umukobwa amurekabeho ariko nihavuka umuhungu azamwice kugira ngo aburizemo wa mugambi w'Imana ariko Imana ishimwe ko nta muntu wabasha kuburizamo umugambi w'Imana hanyuma ngo uwa mwanya ngo umukobwa we arabyara amaze kubyara ngababyaye umuhungu Imana tugirire neza amaze kubyara umuhungu ngo bamujyanira sekuru hanyuma ngo bamaze sekuru hanyuma ngo aramufata amenya yuko ari umuhungu abonye ko ari umuhungu ngo bimutera ubwoba kubera ko abonye ko hari umuntu ugiye kumusimburuje ngahita afata umwanzuro wo kumwica ngo none ngo abonye ngo ubujye umwana ateye amabengeza ate ari ikibondo cyiza akubyeyi karaza ngo ananigwa abura imbaraga zo kumwica ahubwo ngahita ahamagara ngo umutoni we wari aho ngaho wabaga ibwami witwaga urupagusu ahita amubwira ati ngwino hano uwo mutoni we abaraje witwa urupagusu hanyuma amuhereza wa mwana niba yamuzengazingiye mu gakarito cyangwa se mu myenda nimubimbaze ariko reka tumufate yuko yamushize mu gakarito hanyuma kubera ko nta nimpuwe yaramufitiye amuhereza wa mugaragu we witwa urupagusu arangira mu gati mujyane mu misozi miremire nugerayo umwice numara kumwica hanyuma uzanyereka aho wamushize hanyuma nge nzakugororera ibihembo byinshi cyane sifa kwa Mungu hanyuma abaramujyanye aramujyana mu gakarito hanyuma wambaza ngo mandane byagenze gute mandane umukobwa we baramubwiye ati ngo genda kuko umwana wawe yapfuye kandi papa wawe yavuze yuko bahita bamushingura bamushinguye ngo banze kumukugaragariza kugira ngo utagira agahinda hanyuma ngo mandane ngagenda yikoreye maboko asubira mu gihugu cy'iwabo cy'ubuperesi ngariko ngagenda ari kuvuga ati nubwo bimeze bityo ariko data arampekuye hanyuma uwo urupagusu arakomeza arazamuka mu misozi miremire hanyuma ngo muri iyo misozi miremire aho yaragiye habaga ngo umushumba waragiraga inka z'ibwami kandi abantu baragiraga inka z'ibwami babagayo none bakazajya bavayo rimwe na rimwe baje gutanga amakuru uko inka zimerewe uburyo amatungo mbese yifashe hanyuma rero ngasa guhura n'umushumba batavuze izina waruje ibwami kwa estache kumubwira amakuru ari mu nka hanyuma ngo ahura na urupagusu ateruye kaga karito karimo umwana agiye kwicira muri iyo misozi miremire hanyuma ngo bahuye baraganira hamwe ati mugenzi wanjye ugiye vati ngiyo hijya hanyuma sibyo nibikufite haramubwiye ati umwami ampaye ikiraka kimeze gute hanyuma ngo aramusobanura amubwiye ati kandi umfashije twazagabana hanyuma ngo baraganira ngo bamaze kuganira haramubwiye ati none rero hamaye uyu mwana ngo ngende kumwica hanyuma nimara kumwica hanyuma ngazangororera kandi nawe umfashije twazagabana izo ngororana hanyuma ngo uwo mushumba ngo barabyemeye amaze kubyemera hanyuma urupagusu ntiyakomezanya nawe aramubwiye ati ntago abantu b'abagabo turazamuka na umwana ungana guca ngo tugende kumwica turi babiri ahubwo wogenda ukomeze hanyuma dore n'ubundi unatuye iyo hijya hanyuma wewe nawe uzanyereka aho wamushije nanjye bite mu mwereka hanyuma birangire hanyuma ngo uyu mushumba batavuze izina ngo yari yaravuye iwe umugore we atwite hanyuma ngo igiye ngo kiragera none ubu ngubu agiye kuzamukana uyu mwana ngo aragenda ngo yanga kumwicira iyo yijya mu misozi ahubwo arabati reka njye kumwicira iwanjye hanyuma ngo baragiye ageziwe asanga umugore we ari kurira ikintu kiri kumuriza niki kuko yari yaramusize atwite yari yabyaye umwana amaze kubyara umwana abyara umwana upfuye
Aleluya, mani shimwe. Hanyuma ngo amaze kubyara umwana upfuye, hanyuma ngabona umugabo we arahingutse. Amaze guhinguka ahingukanye ikarito irimo umwana, ariko uyu mugore ntabizi. Ahageze asanga umugore ari kuboroga ati "Murakoze." Hanyuma bigeze nyuma ahita abaza umugabo we. Hamubwiye ati "Icyo ni igiki uzanye? Ibyo ni ibiki uzanye muri icyo gikarito?" Umugabo aramubwiye ati "Ceceka mada, iyi ni imari. None se kubera iki wantaye ukatuma mba njyenyine ngaba nabyaye n'umwana akaba yapfuye?" Ngasanga namarira. Hanyuma ngo bigeze nyuma umugore rero agira amashushu yo kureba muri cya gikarito. Amaze ngo kureba muri cya gikarito asangamo umwana w'uruhinja. Aleluya. Maze gushakamo gusangamo uwo mwana w'uruhinja, hamubwiye ati "Si uyu mwana umuzanye gukora iki?" Hamubwiye ati "Bampaye ikiraka cy'uko uyu mwana ngomba kumwica kandi bakazangororera." Hanyuma ngo uyu mugabo amaze ngo kubimubwira, hanyuma ngo umugore we amugira inama itari iy'akana, aramubwiye ati wa mugabo we nukaba igicucu, nukaba ikigoryi. Reba abana bose b'impinja, muzareba abana b'impinja bose iyo bakivuka baba basa, hanyuma bose bari abazungu. Rangiye amata abana bose barasa, reka dushingure uwacu wapfuye, hanyuma turere uyu nguyu ukiri muzima, kuko tutazi icyo azavamo. Imana nihimbazwe. Oh, haleluya, Imana ishimwe. Barangije uwo mwana bararurokotse, bashingura uwabo. Uyu mwana ababaye muzima. Kubera iki? Uyu mwana ari mu mugambi w'Imana, hari ikintu Imana irimo mutegura kuzakora abandi batabasha gukora. Ndagira ngo ngubwire ngo shuti yanjye, nawe hari iki Imana irimo gutegura kuzakora? Hari iki Imana yatumye igusigaza? Hari icyatumye Imana igusimbutsa impfu nyinshi cyane? Ni ukugira ngo ejo n'ejo bundi hari abantu ukwiriye kugirira umumaro mu gihe cyawe, mu izina rya Yesu. Hanyuma ngo uwo mwanya Imana ishimwe, nyihaye icyubahiro. Hanyuma ngo barera ngo uwo mwana baramurera, bamaze kumurera, hanyuma ngo igihembwe kiba kirageze. Imana ihimbaza, siva kwa Mungu. Haramureze umwana, abaye mukuru. Amaze kuba mukuru wo kwita izina, bita izina, bagiye kwita izina, bakoze ibirori byo kwita izina. Hanyuma aba babyeyi bareze uyu mwana, hanyuma nta yerekwa bagize, nta n'inzozi bagize, ahubwo Yesaya yari yarahanuye aravuga ngo kuro wanimikishije amavuta. Hanyuma ngo bagiye kumwita izina, bamwita izina ryitwa Kuro. Ijya Imana yari yarahanuye kera yiswe Kuro. Iri zina hari hashize imyaka 113 ubu buhanuzi barabuhanuye uyu mwana aba yiswe iryo zina kubera umugambi w'Imana. Kuro abayeho rero atangiye gukura, abaye umusore. Hanyuma ngo igihe kiragera ngo akazajya aratangira ngo kwitoza ngo imyitozo ya gisirikare. Hanyuma muri uko kwitoza imyitozo ya gisirikare, hanyuma amateka avuga ngo iki? Ngo ageze mu myaka 12. Hanyuma ngo aragenda ajya ku ikosi, baba ati "None turashaka gutora umuntu duhagarariye, twavuga nga fande wacu." Hanyuma ngo barangije ngo bakora imyitozo, baba ati "None imyitozo tugiye gukora, tugiye gusimbuka urukiramende." Umuntu uri buze gusimbuka ahantu hanini cyane kuruta abandi, uwo nguwo niwe uri buze guhita agira ute atuyobora. Ngo bajyaho abasore barasimbuka, abasore barasimbuka, barasimbuka, batanga amanota barayatanga. Igihe cyo gutangaza amanota, barangira bati rero umuntu wese yasimbutse uko bingana, kandi buri muntu wese arambikwa n'ipeti bitewe n'agatendo yakoze. Ndagira ngo ngubwire ngo nta musirikare upfaga kwambikwa amapeti nta kintu yakoze, ari ikintu aba yakoze cy'indashyikirwa. Ndagira ngo ngubwire ngo umuririmbyi niyo mpamvu yavuze ngo turi abasirikare ba Yesu, twogejwe mu maraso. Ndagira ngo ngubwire ngo Yesu hari ahantu atugeza bitewe n'udutendo twagiye dukora, bitewe n'ikosi yagiye atunyuzaho, akabona tugitwayeho neza twaritsinda, akatwambika amapeti mu buryo bw'umwuka mu izina rya Yesu. Imana ihimbazwe. Hanyuma ngo barasimbuka, ngo igihe kigeze cyo gutanga amanota, baba ati "Ni wasimbutse urukiramende ahantu hanini cyane, dusanze result cyangwa se ibisubizo bitwereka yuko wasimbutse ahagomba guhabwa kuyobora abandi ni Kuro." Barangije batavuga ngo ni Kuro ubaye afande. Imana ishimwe.
reba uwo mwana mbese reba uwo mwana watangiye guterera amasari reba uwo mwana watangiye guhereza icyubahiro ndagira ngo ngubwiye ngo iyi Imana iguhaye icyubahiro n'abantu barakiguhereza hanyuma ngo batangira kumwubaha ashiraho rero amategeko hanyuma ngo barayatora tangira gukoresha karasisi nkafande hanyuma ngo mu gihe bari gukora karasisi kuro arimo komandinga ingaboze hanyuma ngo havamo umuntu umwe ngo yica karasisi hanyuma ngo kuro ngaramuhana amuhana mu buryo bikomeye ngaramukubita aramukubita ngo umwana ananirwa no kugenda hanyuma ngo umwana baratashe ageze iwabo abibasobanura batu wabaye iki ati ni wa muhungu witwa kuro wo kwa runaka niwe wangize guca ngo hanyuma kubera ko uyu mushumba witwa ngo ni se wa kuro yakoraga ibwami hanyuma ise w'uyu mwana bakubise ahita afata umwanzuro wo kujya kurega uwiyitirira kari se wa kuro ibwami kuko ariho yakoreraga ngo bajye ibwami rero kwa sekuru wa kuro estage ngo bagezeyo habati naje kukubwira uyu mugabo uyu mugabo afite umuhungu none umuhungu yangubitiye umwana dore umwana kuntu yabaye ngo bageze nyuma batumizaho kuro ndi ku ijambo rivuga ngo ntawe ayobye umugambi w'Imana ku buzima bwawe ntawe uzawuyobya ntawe Imana ni himbazwe Imana yagushizeho Imana ntago uri ikivajuru ntago wabayeho kumpanuka Imana yagushize mu bitekerezo byayo irakurema igushiraho na ni isaha uhumure uracari mu mugambi w'Imana turiho kubera umugambi w'Imana dufiteho hanyuma umwana baramuzanye bamugejeje aho ngaho sekuru ntagazi ko ari wa mwana yashatse kwica hanyuma nawe ubizi hanyuma amakuru yazwi na urupagusu n'uyu mushumba kuko aribo bahanye uyu mwana hanyuma stash arangije abati wa mwana we ibi bintu wakoze wabivanye ati rwose ntiguce byagenze ngo hanyuma ngo stash abati bafata inkoni nawe bagukubite bagukubita ku buryo bushoboka nawe ibyo wakoze babigukorera umwana arangije avuga ati parido mbere yuko mungu bita mu mpereza ijambo hanyuma ngo wamuheze ijambo hanyuma ngo umwana abaza uyu sekuru ariko atazi ko ari wa mwana uri kumubaza aramubwira ngo none igihugu cyawe gifite amategeko arabati igihugu cyanjye gifite amategeko none se umuntu yishe bigenda gute arabati arahanwa harangije sitaje abati ngo kuva nabo none akumva ngubwenge bungana gutya abati ngatangazwa n'ubwenge bw'uyu mwana kandi yari amaze imyaka ingahe 12 hanyuma ngo barangije ngabonye gutyo abona ngo wa mugabo urupagusu arimo ararebana na wa wundi wiyitira ngo ni se wakuru abati ariko urupagusu ari ikintu twari kwavuganye uranyibukije uyu mwana ngeze imbere ariko ari ikintu nibutse ko nagwaye umuntu ngo ugende ujye kumwica aho wamushize ndarangiza ujya kuhanyereka hanyuma urupagusa arebana na wundi witwa ngo ni se wakuru hanyuma akamubwira ati niko we kuzagahunda warazikoze avuga ati uramenye nta gahunda mfitanye nawe ngo hanyuma ngo umwami bituma abavumbura amenya gahunda bafitanye hanyuma ngo bigeze nyuma ngo yohereza ngo kuro uyu mwana mu gikari ngo gukina n'abandi asigarana ababagabo hanyuma ahangaha niyo mpamvu bivuga ngo tuzahazwa n'ibyiza byahera mu rusengero rw'Imana mu bikari by'ababi hanyuma kuro atangiye kujya mu gikari cy'ibwami kureba ibyiza byo mu gikari cy'ibwami kuko byanga byakunda kurazana b'umwana hanyuma bibiri bivuze ngo iki habati ngo bigeze nyuma aba bagabo ngo uyu mwami estache yari umugome rangije ngo arabafata ngo arabakubita bamubwiza ukuri uko byagenze nuko tubonye yuko kuro bamwohereje mu gikari ariko aba bagabo basigara bakubitwa barakubitwa ngo inkoni zirabajya cyane hanyuma amateka mbwira yuko estache ngo yahise akora ikintu gikomeye ngo atumizaho abana babo arangije atumizaho abana babo b'abahungu ngo arabazana ngo abagejeje aho ngaho abati sawa kubera ko mutanyikiye umwuzukuru hanyuma ngiye kubahemba bishimishije afata abana ba bagabo arabica hanyuma amaze kubica hanyuma amateka avuga ngo abagaburira abase
arababagaburira ngo uyu mwami yari umugome na urabyumva yari umugome hanyuma urumva iherezo ryabo ryabaye ribi hanyuma ngo bigeze nyuma arabatuye umwana none mwice cyangwa se ari abatari ku muntu nashatse kwica ari mutoya none akaba ageze muri iyi myaka ntago nzi icyo uyu mwana azavamo reka nanjye mureke ndagira ngo ngubwire ngo kubugeze muri iyo myaka utarishwe na satanu kivuka utarishwe na satanu kiri muri suruduwiri no muri kambuca no muri za kanyanga no mu bigirwamana no muri ibyo bindi bidahesheje imana icyubahiro uyu munsi umaze gukizwa imana yo mu ijuru igumye ikurinde hari ikintu imana yagusigarije mu izina rya yesu hanyuma ngo ageze nyuma ngo arabati ntakundi nabigenza reka mpamagaze umukobwa wanjye mandane hanyuma aze mushikirize umwana we kuko kumwica ndukumva imbaraga zashize zo kwihekura ngahamagaza mandane kandi mandane yari yaragiye yararize yari hanaguye ibyo ngibyo yarabyakiriye nuko nguko yarabyakiriye ndagira ngo mbabwire mwebwe mudukurikiye hari umuntu ufite ikintu muri we cy'ikigeragezo yarangije kwiyakira warangije gushyiraho utudomo warangije kumva ko bitagishoboka ariko ndagira ngo nkubwire ngo no muri icyo gihe uri kumva ko bitagishoboka hari igisubizo imana irimo itegura kandi ishaka kuguhuza nawe mu izina rya yesu hanyuma ngo ageze nyuma hamagaza mandane ngabaraje ahamagara na kuro hanyuma abahagarika hamwe ni ukuvuga ari nyina wa kuro nta makuru afite kandi ufite amakuru ni sekuru ni se wa mandane kuko niwe uzi ko uyu mwana ari kura wa wundi yashatse kwica ntiyapfa ageze nyuma atangira gusaba umukobwa w'imbabazi haramubwira ati mukobwa wanjye mbabarira haramubwira ati papa narakubabariye warampekuye humura narakubabariye ati mbabarira rwose abati mbwira ibyo umbwira ibyo wampamagarije kukubabarira narakubabariye hagije mandane kabati uri kumbwira ati ni wenda uyu mwana ni uwanjye mbwira ibyo umbwira warampekuye narakubabariye ngo hanyuma aleluya ageze nyuma isenga aratinyuka bati reka mbivuge kama mbaya ni mbaya hanyuma ahita avati mwana wanjye wa mwana wawe nakubwiye ko yapfuye ntabwo yapfuye abo namuhaye ngo bajye kumwica ntibigeze bamwica ahubwo baragiye barampemukira kugihe mukuri njye ariko inyungu kuri wowe none niwe umaze kungana gutyo umaze kuba umusore arangije ngafata wa mwana afata kuro amushikiriza nyina reba kuro ari guhoberana na mandane hanyuma ikiniga kiraza nk'umubyeyi ararira umwana nawe arishima ndagira ngo nkubwire ngo wowe dukurikiye hari umuntu wari warabuze hari ikintu wari warabuze hari ikimana iguhuze na kuro wawe kuro yaba akazi kawe kuro yaba icyubahiro cyawe kuro yaba icyo umaze imyaka usengera imana niguhuze n'icyo wabuze mu izina rya yesu ndakigusabiye ndakikwingingira ku mana uko imana yahuje mandane n'umwana we kuro nawe iguhuze n'uwo mwaburanye iguhuze n'igisubizo cyawe mu izina rya yesu hanyuma ngo uyu mwana ngo baramujyanye bamugejeje mu gihugu cy'iwabo cy'ubuperesi hanyuma ngo atangira ngo bamuhaza ngo urashaka kwiga iki bati ndashaka gukomeza kwiga igisirikare ariga amaze kwiga hanyuma ngo bigeze nyuma amaze kurangiza kaminuza ya gisirikare ngo bamugira umugaba w'ingabo z'aho ngaho mu gihugu cy'ubuperesi aba genero hamaze kuba genero ashinzwe umugaba w'ingabo z'aho ngaho mu buperesi hanyuma harabati nubwo bimeze bityo ariko ndashaka kuzafata n'igihugu cy'ubumede hanyuma rero urumva atangiye gutegura igitero cyo gutera sekuru reba umwana rero agiye gutera sekuru hanyuma ngo anabigeraho aragenda nkajya gutera sekuru mu bumedi hanyuma amateka aravuga ngo kuro anesha ubumedi amaze kunesha ubumedi avanaho sekuru ngo ahita ahuza ingabo z'ubumedi n'ubuperesi hanyuma ngo arangije ngo kuro azibera umugaba w'ingabo imana nihimbazwe cyane haleluya hanyuma imana ihimbaza ndamaze ngo guhuza izo ngabo z'ubumedi n'ubuperesi iyo tuvuze ubumedi n'ubuperesi bw'iki gihe ni muri irake na irani hanyuma kuro arayobora amaze kuyobora amatisi ibyo gusa ndashaka kuzayobora isi
Fata ndazashaka kuyobora isi nguko mwumva bavuga igihugu cy'igihangange mukumva baravuza ati ibihugu by'ibihangange bakabitondagura barangiza bakavuga ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Rero muri icyo gihe ni ukuvuga iyo bavugaga igihugu cy'igihangange bavugaga Babuloni. Babuloni yari ifite ibihugu 127. Hanyuma uwabaga ari umwami wa Babuloni niwe wabaga uyoboye isi. Hanyuma rero kuraba ati nanjye ngomba kuyobora Babuloni kandi ngategeka isi yose. Hanyuma rero Kuro atangira gutoza ingabo z'ubumedi n'ubuperesi uburyo bazagomba kugenda kugira ute gutera Babuloni. Babuloni icyo gihe yari iyobowe n'umwami witwa Belushazar, yari yarasimbuye ise Nebukadinezar. Hanyuma Bibiliya ivuga ngo iki? None Bibiliya iratubwira ngo igihe ngo Belushazar ngo yatumijeho ngo abatwara igihumbi n'inshorekeze n'abana be ngo yangakoresha aniversari. Akoresha aniversari, agiye gukoresha aniversari na Kuro ari gutegura kuzatera iyi Babuloni. Hanyuma Bibiliya ivuga ngo iki? Hanyuma avuga ngo uyu mwami ngo Belushazar abati mugende mu bubiko bwa data Nebukadinezari, hari ibikoresho yavanye mu rusengero i Yerusalemu mu nzu y'Imana. Mu nzu y'Imana. Hanyuma mubizane nabyo tubikoreshe, tubinyweshe inzoga, tubinyweshe byeri, tubinyweshe gatanu, tubinyweshe kambuca za suruduwiri, tubinyweshe. Hanyuma ngo baragenda. Mbese muri iki gihe ni ngo kuntu wafata bya bikombe dukoresha ku igabiro gera cyangwa se ziriya nkongoro baturiramo igitambo cy'Ukaristiya ba padiri ukazinywesha ibindi bintu bitagenewe. Hanyuma Bibiliya ivuga ngo iki? Ravuga ngo baranywa bamaze kunywa ngo barasinda bagakubitaho. Imana yavuga ati Belushazar wakoze ibintu byose ndakureka, ariko noneho ahangaha uramenyereye urengeje urugero, nanjye ndaje ngwereke ko ndi Imana. Imana rero ishimwe irangije ngo nibwo yamanutse ngo Imana ifata urutoki yandikisha kurusika ku rukuta ngo hanyuma yandikaho yariya magambo twasomye muri Daniyeli ibice byaho 5:25 yandika amagambo ngo men tekeri ofarisini. Hanyuma ngo uyu mwami Belushazar ngarahubangana ngo umutima we umuhagararamo ngo amavi ngarakomanganya, hanyuma atangira gususumira. Hano bati si umwami bigenze gute? Abati buriya wasanga amaze kujya mu kinya cyangwa se yasinze inzoga zimuhanye nyinshi cyane. Abati si agasusumira kuriya. Kumbi we yarangije kugira iyerekwa yabonye urutoki rudasanzwe rwanditse n'inyandiko idasanzwe. Hanyuma ngo bigeze nyuma uyu mwami Belushazar ngahamagaza abanyabwenge, abapfumu, abakonikoni, abacunyi bose aravuga ati muze hano baraza. Hanyuma aravuga ati umuntu we uri buze gusobanura agasoma iyi nyandiko akavana icyo ivuga isobanura, araba uwa gatatu ku mwami bamwambika umukufe w'izahabu mu ijosi, kandi ni gutyo umwami arabitegetse nuko bikaba birarangiye. Hanyuma ngo abapfumu bajyaho bakoresha ubufindo bwabo wapi, amubwira ati nyagasani twakoze ubupfumu imyaka myinshi ariko iyi nyandiko ituvanyemo. Bazana abashika nabo barashika abati rwose ibi bintu twashitse abantu benshi cyane ariko ibingibi biraza. Ndagira ngo nkubwire ngo ntawashika Imana, nubwo waba bajya kugushikisha hehe uri mu Mana neza. Iyo bashika babona Yesu, iyo bashika babona ikimenyetso cy'amaraso, babona umusaraba, ntabwo byashoboka. Guma muri Yesu, guma mu gakiza, guma muri Kristo neza. Nubwo abarozi bahari, nubwo abapfumu bahari, ntibahangara icyo Imana yakwanditseho. Haleluya! Bibiliya ivuze ngo iki? Yavuga ngo bose barananirwa, bamaze kunanirwa bose baricara. Hanyuma rero ngo umwamikazi ngo arinjira ngo mu nzu y'ibirori asanga ngo umwami yahangayitse. Hamwe ati nahangayitse, ati si wabaye iki? Ati urutoki rwanditse. Ati si urutoki ni rwo rwaguhangayikishije? Ati urutoki rw'Imana rwanditse we. Kagabo gahimba kandi kataraza. Dore urutoki runyeganyeza umugabo. Reba urutoki rwatumye umwami asusumira. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana ubwo si ikandagiza akaguru, ubwo si izana ikiganza. Ndashimira Imana icyo yamanura cyose cyahubanganya imbaraga zikurwanya mu izina cya Yesu. Hanyuma Bibiliya ivuga ngo iki? Hangije ngo umwami amubwira ati rero wibabara
muri iki gihugu cyawe harimo igisubizo hatisiki habati muri iki gihugu cyawe ku ngoma ya so Nebukadinezari hari umugabo witwaga Daniyeli icyamba wa musore wa unyumva wa mupapa we wa mukobwa we wa muvuga butumwa we wa mushumba we imana ikaza cyangwa se nabo muturanye nabo musengana bakazajya babati mu gihugu cyacu dufite umuntu uri mu mwuka w'Imana bikamenyekana tugabane dufite umuntu ukorera Imana dufite umuntu uzi icyo gukora mu murimo w'Imana rangiye abati uwo muntu yahoze mu mwuka w'Imana na yera akubwa sone bukadinezari yamusobanurira inzozi kandi niko byagenze none ugize amahigwe akaza yagusobanurira iyi nyandika kanayisoma ngo batumiza honde batumiza ho Daniel ngabarashe ngahageze umwami aramubwiye ati ni wowe Daniel abati ni njewe ngo bambwiye yuko wansobanurira iyi nyandiko ukanayisoma Daniel abati bakumbwiye nabe reka ngwibwire mana ishimwe ati sinjye ugusobanurira sinjye unabisoma rangira bati ariko imana haleluya ya Isirayeli yampereza umwuka wayo umwuka wera akabasha kumishurira ikinyandiko ivuga ngo ayisoma kandi nkanakubwira icyo isobanura hanyuma rangira bati ngaho yihamagare Daniyeli ahamagara imana iramwumvira iraza hanyuma ngo abako niko niba ari kureberera abapfumu bari kureberera abarozi bari kureberera bose barakanuye ndagira ngo ubwire ngo hari igihe Imana ihagurukije uri mu mwuka w'Imana uri mu mwuka w'Imana yera izindi mana zose zitagaciro zikajya hasi izina ry'Uwiteka rigahabwa icyubahiro mu izina rya Yesu haleluya la kuta la bini zini maya sika Imana ishimwe ihimbazwe dukeneye kuba mu mwuka w'Imana yera Imana yacu igahabwa icyubahiro aho dutuye igahabwa icyubahiro mu gihugu urimo aho wagera hose nubwo wabutuye mu gihugu cy'amahanga ariko Imana ikeneye yuko uyihesha icyubahiro mu izina rya Yesu arangije ngabaravuze ngumva icyo bivuga ngo mene biravuze ngo Imana irakurebye imyaka yose umaze ntiyigeze nakubona imyaka yose hayama abati tekeri iravuze ngo igushize kumwinzane isangwa udashitse ntushitse hari uburyo umuntu abaho akibwira kashitse akibwira kafi ubwo yakandagiye kumunzane wo mwisa gapima ibiro ijana ngubwo birahagije hanyuma ngo ahita amubwira ati ofarisine biravuze ngo ubwami bwawe bugabiwe abamedi n'abaperesi umuntu yoboye ingabo z'abamedi n'abaperesi ninde ni Kuro umva rero isezerano kuntu rigiye gusohora hanyuma ngo ibyo birori biba birarangiye ibirori bimaze kurangira barataha baratashe bose bari banyweye basinze Yeremiya 51 ku murongo wa 57 yari yarabihanuye aba ngo bazasindihira ngo kandi bazagwa isindwe ngo uwo munsi ngo mu birori byabo hanyuma rero gusinda kwabo agiye kuvamo n'igisubizo cy'umuntu witwa Kuro hanyuma ngo baragenda ngo iryo joro ngo bibagirwa gukinga Hegiko ukinga baragenda barijyamira barafurura baragona inzugi ntibazifunga hanyuma rero ngo icyo gihe Kuro yari yateguye ingabo iryo joro ariho agomba gutera iki Babuloni ngo bakamya ngo umugezi wa Efurate hanyuma ngo babaragiye ngo bagera hehe Babuloni ngo Kuro ngabari ageze Babuloni ku mujyango wa mbere asanga bibagiwe gukinga ntibakinze ntibashizeho ingufuri ntibashizeho iserire ntibashizeho ibiti arangije ngo Kuro ngahita yinjira akimara kwinjira ngo asubije amaso inyuma asanze ku rugi asanze rufunguye nta muntu wakinze ahita yibuka ubuhanuzi twasomye Yesaya 45 aho Imana yari yaravuze ngo Kuro amarembo yawe ntazugarirwa Imana ndishimwe ngubwo ubwo buhanuzi naho ngaho bwasohoreye rero Imana yacu ihabwa icyubahiro haleluya hanyuma ngo arakomeza ngara ararwana bati ni ngombwa ko ngenda ngafata n'umwami Belushazari arakomeza ngararwana ngo agera aho umwami Belushazari yari ari yicaye mu nzu y'ibwami ku ntebe y'umwami rangije ngo Kuro ahita amubwira ati Belushazari
haguruka haguruka mugati kuramo ikamba jibgami harivanamo mugati vanamo imbeta ivanamo kuko yari amufashe kwa mikono vanamo ikanzu y'ibgami shira hariya ku ruhande n'inkweto amuvanamo harangije ngo iby'ingenzi byose biranga umwami ngabimuvanamo harangije ngo amuhereza abasirikare be parangije Berushazari singe wahera baramurangije ngo hanyuma ngo kuro aho ngaho muri uwo mwaka 539 arangije ngo ahita afata ikamba ry'umwami arajyambara afata n'intebe y'umwami ayicaraho n'ikanzu y'umwami arayambara ibiranga umwami byose abyishiraho ijambo ubuhanuzi Yesaya yari yarahanuye rivuga ngo nzakenyuruza abami kuro ngucenyeze riba rirasohoye Imana nishimwe cyane Imana igucenyeze mu izina rya Yesu Imana ni gucenyeze mu izina rya Yesu kandi Imana yo mu ijuru uretse kuducenyeza n'imyambaro y'abami igucenyeze n'imbaraga z'Imana mu izina rya Yesu kuro ubuhanuzi buba buruzuye ndagira ngo ngubwire ngo wirambirwa wicike intege iki Imana yavugiye mu kanwa k'abahanuzi ikavuga ku buzima bwawe Imana yo mu ijuru ntibesha ntivuga ubushajwa ntivuga icyate abantu iby'abantu bavuga ari kuwiteka icyo yagambiriye ku buzima bwawe no kugikora izagira gute izagikora Imana nishimwe ngo hanyuma kuro aba arayoboye amaze kuyobora hanyuma mwibuke ko kuro ari we waje no gushaho itegeko yuko abantu bari baragiye I Yerusalemu baragiye Babuloni baranyazwe bavuye I Yerusalemu ni we watanze itegeko aciteka n'iteka mu mwaka wa 538 avuga ko basubirayo hanyuma turangiza rero dufata umwanzuro dusenga ndi ku ijambo rivuga ngo nta uzayobya umugambi w'Imana ku buzima bwawe ngiye kuvuga ibintu bigera kuri birindwi kuro na Yesu bahuriyeho uyu kuro na Yesu hari ibintu bahuriyeho ndagira ngo ngubwire ngo uyu kuro yashushanyaga Yesu hanyuma ngiye kukubwira ibintu bahuriyeho Icyambere kuro na Yesu bahuriyeho ni ukuvuga izina kuro ryahanuwe kuro atari yavuka hanyuma n'izina Yesu Kristo ryahanuwe atari yavuka niyo mpamvu Yesaya ageze mu bice 9 ku murongo wa 5 yavuze ngo duhawe umwana w'umuhungu azitwa igitangaza baramuvuga amazina umujyanama byose baravuga Yesu kandi ntiyari yavuka hanyuma kuro nawe kugira ngo iri zina rye bararihanuye atari yavuka yavutse hashize imyaka 113 iryo zina bararitangaje icyo ni icyambere bahuriyeho hanyuma kabiri ni ukuvuga icya kabiri bahuriyeho kuro na Yesu ingoma z'abami bavutse bashatse kubica ariko ntibyashoboka mwibuke ko Yesu yavutse ku ngoma y'umwami Herode yica n'abana yewe yica n'abana ariko ngo Yesu ntiyabasha kumwica kubera ko nta wakica umugambi w'Imana hanyuma mwibuke ko na kuro yaravutse Herode wene Estashe ashaka kumwica ariko ntiyamwica ntibyashoboka kuko nta wakica umugambi w'Imana icya gatatu bahuriyeho ni ukuvuga Yesu na kuro aba bana bose icyo bahuriyeho bamenyekanye bamaze imyaka 12 ati gute ni ukuvuga iyo dusomye Bibiliya ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka ibice bibiri ku murongo wa 41 tubona Yesu asigaye mu rusengero I Yerusalemu ariko ngo icyo gihe ngo ise na nyina Yosefu na Mariya ngo baramubuze yasigaye ngo arimo aganiriza abafarisayo babigisha n'abatambyi ngo hanyuma ngo batangazwa n'ubwenge bw'uyu mwana Yesu yari afite imyaka 12 nimusoma hanyuma uyu mwana kuro ajya kwa sekuru kura gatangazwa n'ubwenge bwe yaramaze imyaka ingahe 12 Imana ishimwe tugeze ku cyakangahe tugeze ku cyakane hanyuma icyakane ni ukuvuga uyu kuro na Yesu icyo bahuriyeho ni ukuvuga barindiwe umutekano n'abashumba ni ukubera iki ni ukuvuga uyu kuro yarerewe mu rugo rw'abashumba hanyuma ni ukuvuga uyu Yesu yavukiye mu kiraro cy'inka ni ukuvuga icyo gihe urumva uburinzi bwari bufitwe n'abashumba kandi niyo ngo n'abanyabwenge bazanye amaturo n'icome n'ishanga ya maturo bamuhaye abahanga bavuga yuko ariyo yifashishije akayagira amatike igihe yahungiraga muri Egiputa
tugeze ku cya gatanu hanyuma ni ukuvuga uyu Kuro na Yesu bose icyo bahuriyeho bavuka iburasirazuba hanyuma bibiliya bango ngo iyo nyenyeri bayibona iturutse iburasirazuba hanyuma ngo na Kuro yavukiye mu gihugu cy'ubuperesi ni ukuvuga ubuperesi ni ukuvuga ni ukuvuga ni iburasirazuba bw'isi hanyuma ikindi cya gatandatu bahuriyeho ni ukuvuga uyu Yesu na Kuro icyo bahuriyeho ni ukuvuga kugira ngo babeho hari abandi bana bapfuye ariko bo babaho kubera iki Yeremiya yari yarahanuye ahanura 31 ku murongo wa 15 ngo nuko ngintu induru yumvikanira irama ngo rasheri ngararira cyane yanga guhozwa igihe abana be bari bapfuye hanyuma ikindi ni ukuvuga kugira ngo Kuro abeho nuko hari abandi bana nabo bapfuye ariko babaho ndagira ngo nkubwire ngo niyo mpamvu yavuze ngo isatangi ingabo nyinshi zipfe ku bwawe ndagira ngo nkubwire ngo buriya nawe kugira ngo uburiho hari ibintu Imana yagiye yica utabonesha amaso kugira ngo ubeho Imana nishimwe hanyuma tugera ku cya karindwi bahuriyeho Yesu ndetse na Kuro niwe abantu bahaye umudendezo itsinda ry'abantu benshi Hanyuma nukuvuga uyu Kuro twari tumaze kubikomozaho niyo watanze itegeko niteka aramata abantu bose bari baravuye Yerusalemu baranyazwe bose nibasubire Yerusalemu kandi ibintu byose Nebukadinezari yari yaravanye mu rusengero nibyo yari yarabazananye byose mubijyane musubireyo mujye kuba ku rusengero mujye kuba ku murimo w'Imana mu izina rya Yesu ndagira ngo ngubwire ngo nubwo wari umaze iminsi mu bunyage umeze nguwasuhutse mu bitekerezo ariko Imana iguhagurukije Kuro kugira ngo akuvane mu bwigunge akuvane mu bunyage wongere ujye kuba ku murimo w'Imana mu izina rya Yesu noneho Yesu yatanze umudendezo gute asifiwe etika lastifo yasika Imana ishimwe ndashimira Yesu Yesu aranjohera hanyuma Yesu ubundi mu isezerano rya kera abasore batari barakageza ku myaka 30 ntabwo bari bemere kubwiriza ubutumwa ntabwo bari bemere kwinjira ahera h'Imana ndetse n'abamama n'abakobwa mwebwe mu nyumva ntabwo mwari mwemere kwinjira mu rusengero ahera h'Imana oya hinjiraga abantu babatambye akinjira abantu basagisha iyo myaka mbabwiye hanyuma abandi abamama n'abakobwa bagasigara hanze hariya ku rusengero bagapfukama bakabara aho ngaho hanze akaba ariho bumvira amateraniro hanyuma bakumva ijwi ry'imbabazi bakumva kwa kundi ubuhanuzi bumanuka mu rusengero hanyuma aho bari hanze babyumva bagapfukama ku mapave cyangwa se bagapfukama aho bari bari bakaba ngo mana y'abagabo bacu natwe twibuke hano turi hanze ariko Yesu amaze kuza ari ku musaraba avuga ijambo rikomeye haleluya harabantu byose bigize gute birarangiye ngo umwenda wari ukingirije ahera utabukama kabiri hanyuma ngo Yesu abatanze uburenganzira abasore batagejeje ku myaka 30 mwinjira mu rusengero abakobwa mwinjira mu rusengero abamama mwinjira mu rusengero muvuga ubutumwa biremera muhimbaza Imana biremera muvuga ubutumwa biremera murahanura biremera ibyo byose nta wundi mubikesha mubikesha Yesu Yesu mwitesha Kristo wamenya maraso igorogota mumumera icubahiro Imana ishimwe Imana ihimbazwe kuko yaduhaye Kristo Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza nakubwiraga ngo humura shukomera shuti yanjye tugiye gusenga nawe wongere ukomere wongere wumve Imana ikuzi wongere wumve Imana kigufiteho umugambi mwiza icyo usabwa ni ugusenga ugakiranuka ukubaha Imana naho ubundi Imana na idufiteho ibyiza yatugene ibyiza mbona nibi kwizera umwami Yesu no guhora ngendera mu nzira ye ntunganye nawe yemeye kujya ndinda ndetse no kunyobora neza hambesha no kwinjira vuba mu mahoro haleluya mu ijuru sinzabona yabanzi banjye ukundi nta nicyo nzabona
habura mwijoro ry'amahoro nzashima imana mvuze impundu nti haleluya haleluya nzarambura amaboko mpimbaza umwami yesu Oh, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe yaduhaye Kristo kandi umugambi w'Imana urakomeje, umugambi w'Imana ukomeje ku buzima bwawe. Reka dusenge tuyishimire Imana mu izina rya Yesu. Ele kotika la salabini ginistanse, enima za dosti zo de faya. Uri Imana ifite imbaraga, umugambi w'Imana urakomeje kubasore, umugambi w'Imana urakomeje kubako, umugambi w'Imana urakomeje kubabwiriza butumwa, umugambi w'Imana urakomeje kwitore. Mugambi w'Imana urakomeje ku gihugu cyacu mu izina rya Yesu. Mugambi w'Imana urakomeje, urakomeje. Hari ibyo wibwira kutugirira ni byiza, ntabwo ari bibi. Eleko taya zana boya sika. Imana ishimwe uko warutera n'uyu munsi, n'uyu munsi ni kuri. Turagusaba kuturindira ubuhamya, ukaturinda mu izina rya Yesu. Aho duherereye twese twemeye imbaraga zawe, twemeye ikiganza tawe uiteka uracakora uracari yamana ivuga bikaba wategeka bigakomera urakoze ale kotita ya zarabo ya zedekita emiza ya boyesika urakoze urakoze Yesu urakoze urakoze hereza umugisha abadukurikiye hereza umugisha umuntu wese waduteze amatwi hereza umugisha uiteka iyi social media mu izina rya Yesu Urakoze mwami. Urakoze mwami. Urakoze mwami. Icyubahiro ni cyawe. Ganza utegeke. Kandi ugumye ubane natwe. Tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Murakoze cyane mwari kumwe na Evangeliste Rusangiza Jean Dodier Dawidi cyangwa Kajegerezo. Hanyuma ukeneye kongera kutuvugisha waduhamagara kuri telefone igendanwa 0785 58 29 turazisubiramo 0785 58 29 iyo nimero iba no kuri WhatsApp murakoze Imana ibahereza umugisha amen shalom